Iya mbere usoma. Mama Mimi, warambabaje, warambabaje, kandi sinzapfa mbyibagiwe ubuzima bwanjye. Narakwizeye, fata ibintu byose ndaguha, icyo ntakoze ni igiki? Ariko wumva ari wowe wenyine ubabara? Ndakubaza, wumva ari wowe wenyine ubabara? Oya, banza umbwire. Sikunsetsa. Waba wibuka amagambo wambwiraga ako ni njye wa mbere mama, ko ari njyewe? None se iyo utaba uwa mbere tuba twicaranya? Ndakubaza, tuba twicaranya? Ese ubundi ubwo n'iki ko ibyo bakubwiye ari byo? Ujya ubura amagambo se ahubwo? Impamvu nyabona ni uko mba mvuga ukuri. Ubwo n'iki ko ibyo bakubwiye ari byo ubundi? Impamvu se hari amakuru mfite. Amakuru nushaka kuyabaza jya ibariza nyirayo. Wowe mbaza uti byagenze gute, ariko bagushyize mu matwi, uje umbwiye nabi, ntutumye twumvikana, gusa uri kumbwira ibiki? Oya, wanze umbwire, uriya mwana ni uwande? Wamenye ntakuze, wamenye ntakuze. Kandi wamubwiraga ko uri isugi. None se niba nyine warabaye umuswa ntubyumve nyine ko ndi isugi mbizire. Ibyo byose nimba naramuguhishe nuko nawukundaga. Uribuka ko nagira ngo tugenda, hari ikindi se? Uzi ko twese turi abakozi b'Imana. Hari ubwo kuva twabana naguca inyuma. Kuva uyu munsi ndashaka kugira ngo usobanurire neza iby'uwo mwana. Uriya mwana namubyaye ntarakumenya, mujyana kwa mama, wansanze mu buzima bubi kandi urabizi, ibyacu byarihuse. Ubona ari kuza ngize Imana nkabona umuntu unteturura, nkaza abagabo murabizi kureba abana b'abandi ntabwo byoroshye, nkaza nkahita nkugira gutya, njyewe mfite umwana wari kunyemera, wari kunyemera. Nabikoze kubera urukundo, tuza tubane, sinigeze. Mama Mimi, buretse gato, buretse gato, mvuye mu murimo w'Imana, reka kuntera stress zindi. Ariko nawe uri kuzitera, uraza nkakwakira wa mubyeyi ujya kunyenda tugaze. Ese ubundi ngo nagona ko ari Satani ushaka kugira dusopanye gusa urugo rwacu rugende? Okay, ngaho mbabarira ko ntabikubwiye, ngaho mbabarira, sibyo? Ngaho mbabarira basi. Uguzi gusaba imbabazi, ugusabye imbabazi, ndakubabariye n'ibindi byose n'ibyo wakoze byose, twongere tubana amahoro. Uri umutware mwiza, narimbi. Haleluya. Okay, byari ibyo nyumubona nabishobora. Mama Mimi, urankanze ko mana yanjye mbega umugabo. Akundi wati twandika script tuzajya twicisha aha ngaha ku zuba. Okay, reka tuzakore true story. Ntibyoroshye cyane rwose, ariko warunkanze ko narimbuze neza.